Kwitoresha amarangi uruhande rumwe. Mitsu. Yewe. Amahoro. Uraziranye se burya? Mitsu ni inshuti yanjye uyu nguyu rwose. Inshuti yanjye cyane. Ese ahubwo ufite ikihe kibazo ko batagusuhuza? Metsutsu se. Amakuru se ni ibiki? Metsutsu ni umwana mwiza buriya hari ukuntu Amakuru ni ibikira hano ngo uransubiza nsubiza ibiki n'amafaranga yanjye. Akuranga mu kiwo. Nkubwiye ngo mpa amafaranga yanjye. Akagera shawe urakangana, urakangana. Umuntu umushombe amatafari ndangije kuyashomba ngagiye muri misiyo, avuye muri misiyo nta namvugishije mpa amafaranga yanjye. Urazi ko n'ubukire aka kagabo ntikakubwira ibintu ngo ubyumve. None se nta mafaranga mfite noneho, nta mafaranga mfite. Agenda ateze. Amafaranga ntabwo yafite. Nyine nta mafaranga mfite noneho. Oya, keretse twatunze tungahe tungahe. Tuma nyine. Oya, tuba dufaranga. Ndakubwiye ngo ntuncika noneho. Ndakubwiye noneho Oya, ntumbunza. n'ubukire ngingo. Amafaranga, tuza tuza tuza, genda. Gukoresha umuntu. Mitsutsu. Ni. Genda gake, amafaranga ahari. Amafaranga yo kutari igitero cy'amafaranga, amafaranga. Aha aho ni sawa, tugende mu mafaranga. N'ubu uko nanga kuyakuruza hano. Eh. Mba nanga kwica ibintu by'amabizinesi byinshi, ariko hari amafaranga y'ibyo. Tugende uyange. Rero nanjye kwishakira. Tugende uyange. Naho ubundi wibirakariramo. Oya, nta kibazo kabisa. Ko nzi ko utajya kurakara nk'uko byaje. Oya, urambwe ngo ujye muri misiyo uvuye ntubona. Oya, uretse uhagaze aho ngaho ntabwo. Kubera iki? Yereka amafaranga n'abantu nzana amafaranga. Bayaguhaye ukambwira ngo ntabwo wajya. Si amafaranga ushaka. Nuko nguko wirirwa umbwira buri munsi ukambwira ngo Icyane si amafaranga we bukunya ngaho. Wambabariye, ntabwo biri bukore. Turagera nayo, turagera nayo, turagera baguhereza amafaranga ukora upfonyora ayawe nanjye mpfonyora ayanjye. Uri umuntu w'umugabo, uri umuntu w'umugabo, ufite n'umugore, ufite n'umugore, ufite n'abana, nanjye urabizi. Ngende ko bitera imbere. Njye noneho nta bikorwa mfite, njye noneho nta bikorwa mfite. Urafite kuko amafaranga ni muri. Umva rero nkwereke, icya mbere ugomba kumenya ko amafaranga yungutse. Ese bitwaye iki? Twagera hano tukakugura agacupa, ibintu ntacyo bitwaye. Agacupa. Yabwiye ko n'umuntu mubi. Ubu ntabwo uri umuntu mubi. Igama rero ngaho igama rero. Nanjye kamara. Niko. Mwaramutse. Baramutse, baramutse. Are you sure, man? Kuki mutishyura? Oya chérie, mva mubwira ariko. Wowe. Chérie. Nyine ndumva mubwira ukuri. Iyo ndi kukwinginga. Umva mukuru. Rwose Erega. ikibazo mfite ntabwo uri kucyumva ushaka. Basi ngwino tujye mu nzu. Kuko umuntu ntakunda se. Oya, ndi kukwereka n'ibyangiritse. Iyi ndabireba. Ariko buriya kubireba se nawe. Inzu buriya imeze neza simbibona. Kuko nawe ubwawe Oya. ndabona ibamo umuntu Icyumba w'umusirimu. cyanjye hari ahantu hava kandi nkeneye ko mukina. Ariko ibamo n'umuntu w'umusirimu. Ariko madamu wageze no gushyiramo abantu b'abasirimu. Jesus is Lord. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. It was at this moment. Njyewe buriya mba mfite amakuru ku gihe. Amakuru. Dore barimo hano. Barimo hano. Yamujyanye mu nzu. Uyu munsi urambona, uyu munsi urambona, uyu munsi urambona. Sohoka nyine, sohoka, sohoka mwana. Uyu munsi byarambuye, arambona. Ubundi reka nkwereke, uzakoresha ubu icyo bita umuzi. Ntabwo bufite. Reba ahangaha, reba ukuntu yabaye. Aba ntakwindaza gukoresha ibintu by'amarangi mpimishe. None ahangaha ni mu marangi se? Ahangaha ni mu marangi? Wari ndi gushyiraho metero ndi gupima. Metero, ahangaha ni mu marangi? Reba Iki inyanja. ni igiki mwari muri? Reba inyanja. Ese si wabaye? Ariko wowe urangana gutya, urumva wowe watanga. Naje ngasanga amazi inzu. Nasi kuba naramuhaye inzu bivuze ko njyewe Oya, zirabure, zirabure. Ahangaha ukinjije Ni uko isi ushaka. zicisha amahirwe. None yakwinjije kugira ngo bigende gute? Ese ko ndi gushushanya Ureba amarangi amarangi. wakabaye uyarebera hanze, ntabwo wakabaye uyarebera mu nzu. Icyo bakora Kugira ngo amafaranga aziyongere. Hehe, niko mukobwa, naguhaye inzu ngo untwarire umugabo. Nyine njyewe ndashaka ko uhagarara ahangaha ukareba iminwa ye. Reba iminwa ukuntu Abagabo we, yagiye. abagabo we, kuko ubu bwa Naguhaye inzu ngo untwarire umugore, umugabo, madamu. Mumbarize, mumbarize. Nuko ubona ufite ikibuno, kuba ufite icyo kibuno urumva Washiye bake. ahangaha urumva ko uri umuntu urenze. Icyo muzira ni iki ngiki, nawe ntanyaje. Ariko nanjye ndagifite. Wagiye kunshaka utambona se? Wagiye kunshaka utambona. Ko hari icyo nakoze ko ari Umwana uvuye mu nzu gukora iki? Uvuye mu nzu Gusa gukora nanjye ndi gupima n'amadirishya zanyu. Ehehe, abagabo ndabazi bo muri mwe. Uvuye mu nzu gukora iki? Nahamagara telefone ntabwo uri kunyitaba. Nawe ibyo Babanye karande. Mbwira, mbwira. Umva, uyu munsi byanjye ntabwo birajya habona. Oh my God. Birajya habona, birajya habona. Kandi uyu munsi ni divorce njye nawe. Ndakumata urashukwa n'umuntu umugabo muzanye akagabo kiba mu nzoga gutya. You will move out of this house. Urumva aranshuka. Haragushuka nyine. Ni ukumva amakuru. Are you sure? Ubu ntabwo Emmanuel? ewe twivugana ngiye kureba iriya nzu nyishinduza amadirishya nshyiramo amarangi. Washyizemo ayahe nyine? Ntabwo urambwira. Washyizemo ayahe nyine? Ari ayahe washyizemo? Njye nari ndi kuyapima nkwiye kuyagura none se kuyagura nta. Metero iri hehe? Irihe metero? Ni ugufunga. Ubu ntabwo ushobora kureba nkavuga ni None se uza gupima ibintu ubundi iyi nzu nibwo bwa mbere wari Bashaka barize amafaranga yanjye bigende. Ntabwo ntegereza amafaranga yanjye. Wowe urajya utamereje ibyanjye. Ibikiza kandi. Hey! Bo, urahantu reka nkwereke umugabo wawe uri kumva yapimye amadirishya, yapimye amaparafo, apima ibintu byinshi, ariko yibagiwe amabati, imetero y'amabati ku muntu twanditse y'amabati. Reka nawe niba wiciye Imana nawe uba ugomba kuzirana.